ntago wakitwa umukozi w'Imana udafite umwuka wera ngo bigukundire. Ntago wagendana n'Imana udafite umwuka wera ngo bigukundire. Nawe uje ubyibonaho buri munsi ingaruka zo kutagira umwuka wera. Ni hahandi uzajya uvuga mu gitondo ngo Imana imbabarire gusambana, hanyuma nimugoroba hajya rukongera uti Imana mbabarira gusambana. Kubera iki? Nta kigukingira, nta ngabigukingira. Reka nkubwire, umwuka wera wakubera antibare, umwuka wera wakubera umurinzi. Ni hahandi rero ureba umukozi w'Imana ukifuza kumera nka we. Yewe we, icyama nkamera nka ntuza. Ntukifuze kumera nka ntuza kuko utazi uko umeze. Kandi ishusho y'umuntu ntago igaragarira kuri kamera, ntago kuri tera ariho agakiza kacu kagaragarira, agakiza kacu kagaragarira hatagaragara, hahandi Imana ireba yonyine. Turabashuhuje mwese abakurikiranye Kwizera Yesu TV, aho muyikurikiraniye muri hose, aho muri Amerika, Amerika ya ruguru n'iyepfo, muri Europe no muri Australia, abayikurikiranye Kwizera Yesu TV muri Afrika, muri mururu Rwanda, mu ntara nyinshi zitandukanye no mu bihugu by'abaturanye. Ndabizi ko muyikurikiranye muri benshi. Turabashuhuje mu izina rya Yesu kandi tubabwira ngo mukomeze mukomere. Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi ibishimire. Nkuko rero dukomeje kugenda tuganira ijambo ry'Imana, shuhuje abakomeje gukora subscribe kuri Kwizera Yesu TV, abakomeje kwandika comment, kandi dukomeze n'ubundi dushyigikire irivuga butumwa ryo kuri Kwizera Yesu TV. Mukurikiraneho ibiganiro bitandukanye, amagambo y'Imana meza kandi mazima, kugira ngo dukomeze kwezwa no gutunganyirizwa kuzabona Imana. Reka turebere rero ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo w'8. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amena. Ndifuza yuko tuganira iri jambo ry'Imana. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, muzaba abagabo bo kumpamya, muzampamya Yerusalemu, muzampamya i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Iri jambo ry'Imana, ndifuza kubwira abantu ngo igihe kirageze kugira ngo abasenga Imana bayisengere mu kuri ndetse no mu mwuka, kuko n'abasenga Satani nawe n'abamukorera bamukorera mu myuka yabo kandi mu kuri kwabo kose. Ubundi icyo nshaka kubabwira aha ni uko umuntu usenga agomba kumaramaza kandi akagwiza izindi mbaraga. Kandi ndashaka kubabwira ngo nta muntu ukwiye kuba akazuyazi, ahubwo umuntu akwiriye kubira, akabira akaba amazi yabize, ariko akazuyazi mu bintu by'Imana ntago bibaho. Ntago ushobora gushyira akaguru kamwe mu isi ngo akandi ugashyire mu ijuru, ntago bikunda. Kandi birashoboka kuba mu Mana ukaba no mu isi, birakorohera, ariko kuba mu isi yonyine ntago bishobora gutuma uba mu Mana. Nagira ngo mbabwire ngo nta kindi cyabashoboza usibye gutunga izi mbaraga. Aya magambo njya nyakunda nicaye mbona isi aho igeze, mbona ibyago n'amakuba, mbona ukuntu isi iri mu marembera. Shitani nuko adushuka akaduhoma amaso, akatwereka ukuntu amatara acaniye rimwe, akatwereka iterambere, akatwereka ibigezweho, akatwereka ikoranabuhanga riteye ubwoba, ku buryo umuntu wese harimo n'ababona iyi si ari ryo juru ryabo, ariko hari ubundi buzima tugomba kujyamo. Kandi iyi si nubwo mubona ihishije, nagira ngo mbabwire ngo iri mu marembera. Nta kintu umwana w'umuntu azakora kugira ngo isi itazarangira, nta kintu umwana w'umuntu azakora kugira ngo iyi si itazashiraho. Byavuzwe n'akanwa k'Imana yuko iyi si izashirana no kwifuza kwayo. Niyo mpamvu ushaka kubabwira bwoko bw'Imana, abakurikiranye Kwizera Yesu TV, ngo nimushake izindi mbaraga. Yesu abwira abigishwa gushaka imbaraga, yari yamaze kubona ibitero n'ibikomeye bazahura nabyo.
Yesu abwira abigishwa ngo icyakora muzahabwa imbaraga yari amaze kurema umurimo ukomeye cyane abasigiye abona yuko imbaraga za kimuntu n'ubwenge bw'umuntu byonyine bidashobora kuzabafasha aravuga ngo umwuka wera urakenewe niyo mpamvu yanababwiye ngo umwuka wera urahari iyo utahaba mba mbibabwiye umwuka wera urahari ni isezerano ryanyu mwebwe mugende I Yerusalemu muburindire ngo bawurindira bahuje ku munsi wa gatatu umwuka wera ugira gute ururuka ngo buri wese yuzura umwuka wera avuga ururimi rwe Imana nihabwe icyubahiro ndashaka yuko tuza kwibanda mu kubabwira ngo ni mwambara imbaraga z'umwuka wera Imbaraga z'umwuka wera zirakenewe ku muntu wese guhera kuri njyewe imbaraga z'umwuka wera zirakenewe ku muyobozi n'uyoborwa imbaraga z'umwuka wera zirakenewe kukijijwe uyu munsi n'umwazi imyaka n'imyaniko imbaraga z'umwuka wera zirakenewe mu bakozi b'Imana imbaraga z'umwuka wera kandi ninkubwira ngo imbaraga z'umwuka wera uzitandukanye na za mbaraga mujya mwumva ngo imbaraga zihagurutse birema ntabwo izo ngizo zihutirwa muri iyi minsi imbaraga dukeneye ni imbaraga zirukana ibyaha muri twe abantu mwagiye mwibeshya cyane mwibwira yuko ngo abantu buzuye umwuka wera ari ba bantu ngo babwiriza cyane biterane bikomeye ngo babari mu mbaraga z'umwuka wera biriya n'udafite umwuka wera ashobora kubyigisha umuntu akumva yuko ngo umuntu uri mu mbaraga nyinshi cyane ngo n'umuntu ngo uhanura bigasohora ririya uriya n'umuntu ubufite impano Imana yamuhaye yuko ashobora guhanura bigasohora ngo umuntu ufite imbaraga z'umwuka wera yamaze igihe kinini mu itorero abafite imbaraga z'umwuka wera ndashaka kukubwira imbaraga z'umwuka wera ikizakubwira umuntu wuzuye imbaraga z'umwuka wera ndashaka mukubwira ubitandukanye nuko ubwiriza hakihana benshi ubitandukanye nuko nukubwiriza cyane abantu bakagukurikira ubitandukanye nuko maze imyaka myinshi mu itorero ubitandukanye nuko uririmba cyane abantu bose bagatangarira ijwi ryawe ubitandukanye na za ndimi nyinshi udidibuza nagira ngo mbibwire ngo ibyo biza ku mwanya wa kabiri ahubwo nje kukubwira imbaraga zikenewe nkubwire n'ikimenyetso kigaragaza ko umuntu afite izo mbaraga z'umwuka wera ubundi umwuka wera icyambere nuko agirira nyirawo umumaro Nk'ubu njyewe kuba nahanurira abantu bigasohora nibo bifitiye inyungu bo n'Imana yabo ariko ngiye kuba munahanurira abantu bigasohora nta nyungu zindi ngomba kubigiramo ahubwo imbaraga z'umwuka wera zigushoboza kunesha ibyaha zigashoboza gukorera Imana mu kuri no mu mwuka izo mbaraga zigagushoboza kubana n'Imana neza izo mbaraga zikagushoboza kumvira Imana izo mbaraga zikagushoboza kugendana n'Imana izo mbaraga zigagushoboza gutegekwa n'Imana ukabaho mu buzima Imana ishaka imbaraga zo kunesha ibyaha nizo mbaraga umuntu agira ukavuga ngo genda waraheza gihe Kubera yuko guhanura ntago bizatujyana mu ijuru kuvuga ubutumwa ntibizatujyana mu ijuru wenda tuzahindura isi yose ntago ibyo bizatujyana mu ijuru iyi ni imirimo dukora neza twakora neza ikazanyura mu ruganda ntishye ikazahinduka amakamba tuzambara ariko ntago ari itike Ubu ngiye maze gushyira ibyigisho byanjye byinshi abantu bankurikiranye ni benshi ndabize ko hari n'ababatijwe kubera njyewe hari Imana yanyuzemo hari n'abantu benshi bagiye baguka mu buryo bw'umwuka no mu bundi buryo kubera Imana yankoresheje ariko nzi neza ko ibyo ngibyo atari yo tikizanjyana mu ijuru itikizanjyana mu ijuru ni imirimo myiza no kunesha ibyaha Ni hahandi rero urebe umukozi w'Imana ukifuza kumera nkawe. Yewe we icyama nkamera nkantuza. Ntukifuze kumera nkantuza kuko utazi ukumeze. Kandi ishusho y'umuntu ntago igaragarira kuri kamera, ntago kuri tera ariho agakiza kacu kagaragarira, agakiza kacu kagaragarira hatagaragara. Hahandi Imana ireba yonyine. Naho ubundi ahagaragara ntako tuba tutagize tuba twigize intungane hano kuri kamera twigize abakirisitu kandi tutaribo tuba twigize abahanuzi kandi turi abanyamitwe ahangaha hakorerwa byinshi ariko hari agakiza ko mu mutima hakaba imbuto zo mu mutima izuwiteka reba kitegereza akavuga ngo dore mfite umwana mu isi mfite umwana mu mahanga yose mfite umuntu nyubaha
Imbaraga rero zikenewe sizo kuvuga mu ndimi, imbaraga zikenewe sizo kubwiriza, izo ngizo ziza ku mwanya wa kabiri, kuko mbere yuko ubwiriza ugomba kubanza kwibwiriza, kandi mbere yuko witwa umukozi w'Imana, Imana ikagutuma nawe ugomba kuba waramanje kugira gute gushyira mu bikorwa ibintu wabwiwe. Niyo mpamvu ushaka kubabwira ngo izi imbaraga zirakenewe. Ndashaka kukubwira rero kutagira izi imbaraga ingaruka ziturukamo. Kugira ngo wenda ubyumve neza ko izi imbaraga zikenewe, umukirisi tutagira imbaraga z'umwuka wera, ntaho hataniye na telefone itagira batiri na simukadi. Telefone itarimo batiri ntigire simukadi, ushatse wahita no muri toilette kuko nta kintu bimaze, ntago wakomunikana n'abantu, ntawe wahamagara, ntawaguhamagara. Umukirisitu utagira umwuka wera ameze nk'imodoka itagira moteri, cyangwa yagira moteri ntibemo esase cyangwa amavuta. Bishatse kuvuga ngo naho yaba imodoka y'igiciro ihenze gute, ukayibona hari itarimo moteri, nta kintu imaze kuko ntishobora no ku nta kimaze irutwa n'umwana ukambakamba, uruhinja rukambakamba. Yirukambakamba naho yaba ari nziza gute imodoka ariko itagira moteri. Kutagira umwuka wera. Umuntu utagira umwuka wera abafite ubuzima nk'ubwa wa muntu umara nka gatana atarya cyangwa akamara icyumweru cyose atariye. Nta kabaraga bafite, mbese uwo muntu nta buzima, nta terambere. Umwuka wera urakenewe. Umwuka wera ni imbaraga, umwuka wera ni umuriro, umwuka wera urakenewe. Ubuzima butari mu umwuka wera ntago bukunda. Wowe uzajya wirirwa uvuga ngo warabyihannye ariko ntibirangira, uvuga ngo wirirwa wihana buri munsi ariko ntago bishira, ufata ibihe byo kwiyiriza ubusa ariko ntibikunde, ntago ushobora kwihana ngo bigukundire udafite uyu mwuka wera. Ntabwo ushobora kuba umukirisitu udafite umwuka wera ngo byemere. Ntabwo wakitwa umukozi w'Imana udafite umwuka wera ngo bigukundire. Ntabwo wagendana n'Imana udafite umwuka wera ngo bigukundire. Nawe ujye ubyibonaho buri munsi ingaruka zo kutagira umwuka wera. Ni hahandi uzajya uvuga mu gitondo ngo Imana imbabarire gusambana, hanyuma nimugoroba hagera ukongera uti Imana mbabarira gusambana. Kubera iki? Nta kigukingira, nta ngabo igukingira. Reka nkubwire, umwuka wera wakubera antibare, umwuka wera wakubera umurinzi, umwuka wera wakubera umujyanama, umwuka wera wagushoboza ugiye kunanirwa, umwuka wera waguhumuriza ugeze mu gihe cyo guhungabana, umwuka wera wagukomeza ugeze mu gihe cyo gucika intege, umwuka wera ukugira inama ugeze mu gihe cy'amayobera, umwuka wera ugufata ukuboko ugeze ahakomeye, umwuka wera iyo ugeze mu bunyereri uhagira humutse, umwuka wera ugeze mu ntambara urakurwanirira, umwuka wera iyo ugeze mu mwijima umwuka wera uhahindura umucyo. Umwuka wera izibombori bombori mu bakozi b'Imana zose mugenda mwumva, nta kindi nta handi bituruka nuko nta mwuka wera uhari. Ese wabwira umuntu umaze icyumweru atarya atanywa ukamuhisuka ngo najya guhinga? Ntago bishoboka. Nugukubita isuka akajyana nayo. Mwuka wera urakenewe. Imana ni umwuka, niyo mpamvu n'abayisenga bagomba kuyisenga bari mu kuri no mu mwuka. Ni iyihe mpamvu si intare zaryaga intumwa? Gute babashumurizaga intare zikabahekenya? Zikabahekenya bari inyuma ntibihakana Imana, ni ukubera izo mbaraga. Ubwo se nimba mwanze kuvugisha ukuri mu gihe gisa nk'iki, ukanga kuvugisha ukuri kuzuye kw'iby'Imana ubibitse mu mutima wawe, si uko nta mwuka wera ugira? Ese ubwo nimba umuntu intare yaramushishimuye, wowe ukaba uri gutinya imikaka y'abantu, ukaba uri gutinya amagambo abantu bakubwira, ukaba uri gutinya ibitutsi bagutuka, ukaba uri gutinya abazaguhagurukira, ukaba utinya abazaguhiga? Ndabizi neza ko muri uyu murimo iyo uri kuwukora neza, abafite inkovu z'ibyaha, abafite ibibyimba mu mitima, ibibyimba by'ibyaha barahaguruka bagahagarara, abashaka kugukubitisha inkuba, abashaka kujyana abajyana amafoto yawe kuzima,
turimo haba guhaguruka ati tugiye gushaka izindi mbaraga tubahirike ndabizi ko tuba turi mu buzima butoroshye ariko dufite umurwanyi witwa umwuka wera ni uzajya utuma rero bazana nibyo bibaraga Imana ikabikubita batega imitego Imana ikayitegura icyo bakoze cyose ntigikunde kuko ntitugenda twenyine hari umwuka wera uturinze hari umwuka wera utugose kandi uwo ni nawe turwanirira umwuka wera urarwana mwitondo umwuka wera umwuka wera umwuka wera uragenda ugira amaguru umwuka wera uraguru kugira amababa umwuka wera numuriro umwuka wera n'imbaraga zisuma nk'amazi asuma akomeye ateye ubwoba umwuka wera n'umuyaga uhuha ufite imbaraga hi umwe yarawubonye aravuga ati umwuka ngo gena ubonye umeze nk'umuriro buri wese afite uko umukoraho Undi aravuga ati uyu mwuka umeze nk'amazi asuma afite imbaraga undi aravuga ngo umwuka wera n'umuyaga ufite imbaraga bishatse kuvuga ngo iyo uri ku rugamba ahakenewe imbaraga nk'iz'amazi umwuka wera ururuka ahakenewe imbaraga nk'iz'umuriro umwuka wera ubumuriro hakenewe imbaraga nk'iz'umuyaga umwuka wera ubumuyaga umwuka wera ni ushoboza abakozi b'Imana kubinaha kandi mureke mbabwire umwuka wera utabayeho intwaro za kirimbuzi umva nta kintu zamara umwuka wera utabayeho ngo abantu babakomando bazikurwana cyane nta mumaro byamara umwuka wera utabaho ubuhanga abantu bafite nta kintu bwaba bumaze reka mbabwire ubu munsi umwuka wera wavuye mwisi niho abantu bazamenya umumaro w'umwuka umwuka wera uradutakira umwuka wera Mwuka wera ujya muri twa dusengesho twacu tutagira imbaraga mwuka wera haleluya umwuka wera ukatwe ukeza amasengesho amasengesho abantu basenga ni menshi kandi atari mu bwenge cyangwa atanagera ku mana yanagera ku mana rwose ikavuga iti uyu ntango yasenze ariko umwuka wera aratunihira umwuka wera ukarabya amasengesho yacu kugira ngo azamuke imbere y'Imana humura umwuka wera umwuka wera umwuka wera Impamvu ufite ubwoba bw'ibihe nuko nta mwuka wera ufite. Impamvu uvuga ngo gukizwa biragoye nuko nta mwuka wera ufite. Hi, imodoka nziza irimo esasu kubitamo ko nta kigahita yako gahitucaho. Hi, mwuka wera. Iyo ufite umwuka wera gukizwa ntibikubera umuzigo. Iyo ufite umwuka wera ubuzima ntibugucanga bwo mu mana. Iyo ufite umwuka wera Padri niwe wavuze ngo aya ni amayobera matagatifu ibintu by'Imana iyo udafite umwuka wera ubona ari amayobera matagatifu uko niko kuri ariko iyo ufite umwuka wera uragusobanurira ayo mayobera akavaho mbifurije kugira umwuka wera hamagara Imana iguha amafaranga ariko izayaguhane n'umwuka wera kimbabaje nuko yasaba yonyine ariko ntago wayatunga ngo ukomeze ube umukirisitu udafite umwuka wera Kuko iyo ufite amafaranga kwigisha kuvuga akwigisha guhindura ingendo akwigisha ukuntu ugomba guhindura ishuti akwigisha ukuntu ugomba guhindura karitsiye akwigisha ukuntu ugomba guhindura mbese aragutegeka akanagutegeka ibidasobanutse ariko iyo yafitanye n'umwuka wera akugirira umumaro mu masengesho ufite nimba uri gusaba umugabo Imana imuguhane n'umwuka wera izindi mbaraga Imana niguha umugore imuguhane n'imbaraga Imana niguha kubyara ntizaguha abana bonyine izaba guhane n'umwuka wera Imana niguha igishoro ikiguhane n'umwuka wera Imana niguha ubwenge mu ishuri ibuguhane n'umwuka wera haleluya Imana niguha ubwenge ibuguhane n'umwuka wera Imana niguha diplome iyiguhane n'umwuka wera Imana niguha inshingano iziguhane n'umwuka wera Imana nikugabira umurimo iwuguhane n'umwuka wera Imana ni kuzamura mu ntera ikuzamurane n'umwuka wera Imana ni gupangira rasiyo y'ibyo kurya igigupangiranwa n'umwuka wera ntukagende wenyine udafite umwuka wera nuyisaba ibitotsi bya ninjoro ujye uyibwira ngo n'umwuka wera tube turi kumwe nufata urugendo aho ugiye hose ujye ubwira Imana ngo umwuka wera nta kansige ubuzima bwawe ubwinjize mu mwuka wera Nutagira umwuka wera uzatsindwa wenda uzakizwa imyaka 30 wenda uzasengere mu buvumo no mu butayo uzatsindwa wenda uzaburingwa imvago ngo Imana ni gutabara hari ibyaha uzareka nkubwire wenda izagutabari kugire gute ukeneye umwuka wera mu buzima bwa buri munsi waba ukize waba ukennye waba ubyara waba utabyara waba uri umuhanga cyangwa umuswa waba uwo mu mujyi cyangwa mu cyaro waba mu Rwanda cyangwa mu mahanga waba ukorera amanyarwanda cyangwa amadolari
ubutwari aho utuye hose izimbaraga nta utazikeneye nutagira umwuka wera uvuge ngo ubuzima bwo gutsinda ntago uzabwigera amasengesho y'umwuka wera nuyagira ya mbere amasengesho y'umwuka wera ni yakwiye gushyirwa imbere ndagusabiye ngo Imana iguhe umwuka wera tangira utitiriza Imana iguhe umwuka wera yego Imana iguhe umwuka wera kugira ngo kubaho muri ubu buzima mube muri ubu buzima mufite umwuka wera ni ukubera iki siri guhindura abantu nuko Satani yari gukora atanga imyuka ku bakozi be twebwe rero usanga umuntu ufite n'umwuka wera aho kugira ngo agende yuzura undi nako yari afite kagenda gakama sinzi impamvu abantu umwuka wera mutawuha agaciro ntushobora kubona umuntu wasenze ayita atashaka umwuka wera niya yasenze ntawe ubona hita birambika hari kugasenga imyaka 5 ukeneye akazi utaracogora Imana iguhe umwuka wera umwuka wera azagufasha guhangana n'iyi minsi mibi umwuka wera azagufasha kwihangana mu ntambara umwuka wera azakugira inama mu buzima bwawe bwa buri munsi ubundi umwuka wera ni umufasha ugomba kutubira ruhande umwuka wera azadufasha gutsinda bisi umwuka wera azabavuganira mwageze mu rukiko umwuka wera azabatabara mugeze ahakomeye umwuka wera ni umujyanama mwiza Imana yaduhaye umwuka wera ni umufasha umwuka wera urawukeneye uwuriwe wese ntabwo ushobora kuyobora abantu udafite umwuka wera ntabwo wayoborwa n'abiki gihe udafite umwuka wera ntabwo wabwirizwa n'aba muri iyi minsi utawufite ntabwo wabwiriza aba muri iyi minsi udafite umwuka wera umupasiteri akeneye undi mwuka kugira ngo abashe kuyobora abayoboye umushumba akeneye umwuka wera umuntu wese ufite intama z'Imana ayoboye hakeneye izindi mbaraga z'umwuka wera ndashaka yuko dusenga ndashaka ko dusenga tukabwira Imana ngo niduhe umwuka wera ndashaka ko duhamagara Imana tukayibwira ngo Mana duhe umwuka wera tangira umwake kandi umusabe kandi ubeho mu buzima witeguye umeze nk'umuntu ugiye gufata umwuka wera Mana ifite ubutware n'ubushobozi Mana y'imbaraga nyinshi zitarondoreka Imana yambaye icyubahiro no gukomera Mana igira neza bugacya bukira ndagushimiye iki gitondo cy'umugisha mwami ngushimiye kugira neza kwawe guhambaye ngushimiye kutadusize nk'imfubyi wadusigiye umufasha ari wo mwuka wera nuhambwe icyubahiro muri iki gitondo ndasengera abantu bawe bateze ibiganza kandi bacishijwe bugufi n'ijambo ryawe benshi baratsinzwe kubwo kutagira umwuka wera baragamburuye mu makuba kubwo kubura umwuka wera baracogoye mu murimo wawe kubwo kubura umwuka wera ndasenze mu izina rya Yesu ngo ubambike imbaraga z'umwuka wera ndasenze kugira ngo ubagoteshe imbaraga zawe zikomeze umwuka wera mu izina rya Yesu rifite ubutware n'ubushobozi manura imbaraga zivanze n'imbabazi manura imbaraga ku batuye isi Imana manura imbaraga ku badukurikiranyaho bava bakagera imbaraga zawe nizishyigikira umurimo wawe imbaraga zawe zishyigikira abakozi imbaraga zawe zigote kandi zizenguruke imbaraga zawe ziba umucyo n'urumuri kuri twe imbaraga zawe zishoboze kandi zineshe cyubahiro n'ikibi cyawe ndabigushimiye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen amahoro y'Imana nabe muri mwe mbifurije amahirwe masa yo kubona umwuka wera kandi muzawubonane n'ibindi byose nimero zanjye rero za telefone ni 0785 4 2 6 8 mukomeze kandi mukurikirane no kuri Mama Charlene official Imana y'amahoro nibaho umugisha.